hanyuma ejo bundi napfushije umwana noneho ntiyigera arira arambwira ngo impamvu atarize ngo nuki kugira ngo atambabaza ngo akambabaza guharira no mama ahuri kuko nzi ko ari heza kandi azahora hari urumuri abamarayika ibisima abera bose bakumurikize turagukunda unkobozi muri uru rugendo muri iyi si nacyo nakwishoboza mpanze amaso we gusa haleluya umunsi wa nyuma twabanye muri repetisiyo ariwo munsi pasiteri yari kwavuga niwo munsi twabonye ko yadusezeye neza ariko ntitwabitahura ndibuka turimo twiga indirimbo nibwo yafashe mikorofone arimo akosora barumunabe uburyo bagomba kuririmba kuko Pamela yari umuhanga mu kuririmba yaba ari soprano yaba ari alto byose yarabiririmbaga turimo twiga indirimbo abatoya aho hantu nimuharirimbe gutyo nije twari twiganye na wotese wafashe mikorofone aravuga ngo ya ngo twe turimo turagenda nuko yavuze nitwe turimo turagenda mureka abana bafata mikorofone imbyino twabyinye uwo munsi Pamela niwe wari uturi imbere wari mu byino mu mwanya mu mugoro umugabaje kumutora arasoka musoka inyuma ariko duhurira ku muryango agaruka yiruka Pamela yari mushiki wanjye akaba n'umwana wanjye kuko iyo twajyaga kubyina aho twajyaga hose ntabwo mama yashoboraga kumwimura uruhushya kuko yabagaze ko turi kumwe Pamela yari umuntu ucecetse muri abo bose yari wa muntu utagira akavuyo iyo bibaye bije bitwibusa n'ibindi uko tura hari uwagize ibiriyo bibiri ndabeshe hari uwagize bibiri uyu munsi yagize ikiturimo yakweze n'uwo wagiye undi mwaka ndakabije ntibibaho wahise ukwega uwawe washinguye undi mwaka umugabo wawe umugore wawe umwana wawe ubu hari uri muri bibiri indirimbo ya Mose nikaze kubaza abaririmbyi ndetse ko muzamuririmba mukiterera mukenda ibyuya bikaza indirimbo ya Mose muzaririmba ni iyi indirimbo zose zibaha aba bahanzi uzupfa kuyitera bakavuga ngo iyo ni ya Munishi ngo iyo ni ya Naka nje gavuza bakera mperuka ngo iyo ni ya Naka burya zira ndirimbo twe tujya turirimba ariko aba basore ntimuza abazihimbye abasha ntimubazi baza bafa ngo iyi ni ya Hiringi waje no muri Hiringi ngo ni ya Naka uko si ukuri indirimbo ya Mose yarimwe murayizi indirimbo ya Mose tuzaririmba twese ubundi cyo bita indirimbo y'umuntu na magamba muhora mukanwa hari ibintu biba mu muntu habe niyo yobasinzire wo mukoraho habe nabashaka kukunezeza nti turangare biri habakora rwose ni kunyungu zacu bikabaho bakamenya ngo ubwo atacyanga musabozana ya makuru hari abasore niyo yoba yaba bahe gute ukamubwira uti Arsenal ahita mwenyura akavuga ngo nimuvuga makuru ngo byagenze gute akabara kizindwaraye indirimbo y'umuntu ni ikintu kimubamo kitaza kimuva mu kanwa iyo urebye rero indirimbo ya Mose reka nibabwire mu buryo bwa filozofi baje babivuga neza mu kinyarwanda ngo ngiye gufora ngo mu bitore reka dufore ibintu byabaga mu kanwa ka Mose byose iyo bavugaga ngo Mose ayoboye Abisirayeli ngo amazi yarabuza kubita ku rutare rwa rutare muzi ko rwasuraga ndi ya mazi yo yasuraga nde nawe ubwe yaravuze ngo nije mazi nguzanywa ntazagira inyota ninde wavuze ayo magambo wa mutsima wa manu suva mu ijuru wasuraga nde bigeze muri Yoshua yubaka imidugudu y'ubuhungiro ngo uyigezemo ntabaga ipfuye iyi midugudu yo muja mukeka ngo yasuraga nde yasuraga nde ndiko mu bitinyi inzoka yamanitse mu butayu akavuga ngo uyireba zakira yasuraga nde
igihe cyajaga kibaje imbere cyaba kitaratanga onda bakaguma bagaparika cyasuraga ndababizi indirimbo ya Mose ni Kristo ibyo yakoraga byose ni Kristo nitugera mu ijuru igitero n'inyikirizo bizaba ari Kristo gusa ta dini tuzaririmba ta bishop uzazamo ta musenyeri uzazamo ni Kristo mani habwe cyubahiro bibiri iravuze ngo hariho uburuhukiro ni murire twubyemere ariko hari umunsi tuzahozwa kandi ngo ni isabato buri isabato abantu ntibaje bayumva neza bamwe baravuga ngo ni ikiruhuko isabato mu ndimi z'amahanga ikomokamo isobanura ikiruhuko cy'uwarangije abanyeshuri bari mukuza afite vacances z'amayinga abiri ntimubyibuka bakavuga ngo ari mu kiruhuko ariko kurya azarya mwanyi n'umutima uhagaze amayinga abiri subusa kurya ntari mu kiruhuko cyiti sabato habe nurangije umwaka bakavuga ngo ni vacances y'amezi abiri si sabato habe nuwafashe diploma gakora imyaka itanu ariko agatima kakirehare hagusubira kwiga si sabato isabato nuwageze mu kiruhuko utazongera kurota biriya bintu uko wabisubiramo tuzaja mu isabato y'ibyago tuje mu isabato y'ibibazo aho tutazongera gukeka ngo nyuma y'iyi myaka ntihogira ikindi kiza tukababara tuzaba mu isabato Yoshua ngo yababwiye ko bageze aho baruhuka ariko ngo arababwira ngo hari ubundi buruhukiro ngo bw'isabato mubaye muruhutse gato ni murwana intambara n'aya mami n'ibi bibazo byose kuko bari bakiri mwisi ariko ngo hariho umunsi w'isabato bene data umwana wadusize yagiye twaurira twobabara twosenga kugaruka ntibihari muri ubu buzima ntibuhari ariko kuriya twatangiye tuvuga Imana ntifite regre Imana ntiyicujije taba marayika baje gusura Imana ngo bayibwire ngo habaye ikibazo kubera iki hari muri nzo bavuze ngo mimi mali ya mukozi isi ni kiraro cy'Imana ijuru ni kiraro cy'Imana uko ibyabaye Yesu ugushinyagura mbabwije ukuri kuri twe twagize deficit twatakaje ariko ku Imana Ningu wakuyinga mugishwata kayijana handi baragirira sinzi kubahita. Ndiyungutse ntiyakenye umuntu aracyari ku murongo wayo. Kandi cyo yamuhamagariye gukora muzukuri titwari tukize. Niki Imana yatujize ibanga. Izindi misiyo zose zo mu bihugu umuntu ugiye muri misiyo bafite urwandiko rumubwira ngo nameza biruzagaruka. N'umwaka. Kandi iyo misiyo yarangiye habe naho wabuga ufite amafaranga utabuze icuryo. Uzutaha bazaba guhamagaza ngo uri kurakora iki buri ibyo yagombaga gukora twe tutazi nibiriya niho natari yo mvuga ngo Imana nti yita kugusaza yita kugusoza Imana ishimwe uzarebe habe n'ikaramu ikaramu haruzu yandikisha iminsi ibiri gashira bitewe na promotion ibyo bandika igashira igikongoro n'umutamere bikiri bizima uzujugunya hakaba nabandi bandi kabike karamu kancuru biyandikira tudeni two kubutike ikarama kaba yo ikoresha umwaka kakaruha kagacafura umutemera ukagira ngo ukasanga barawuri yabana ariko irebe ukabona mu bwino tuzu gita uzugo mukayibika kuko iracafite ikikora burya abantu baraye bagenda na barangije misho yabo abagihari suko ari bo beza hari ubwo Imana igihari babona mu bwino kwarigira n'abari ku bwino simbumena hari cyo ngishaka ngo akore Imana ishimwe reka dusoze tunahumuriza abantu kuko dukoze mu gitaka dukoze mu ibumba Imana yaturemye mu gitaka esperance de vie tuze tugenda n'ibyo tukimenye nta naho bije bivuga ko yadutwitse wavuga ko turi rukarakara ntaba dututse izisengwa n'ubusa niho handi nkundarira jambo riba muri bibiliya rivuga ngo imana si umuntu imana si umuntu si n'umugabo nk'abarya bagabo bakomeye dutinya oya
barakomeye ariko baracyari abantu. Imana si umuntu. Bivuze iki? Umuntu ni imvange. Imana ntivanze. Umuntu ni imvange yakozwe mu gitaka. Fragile. Ariko ahumekerwa umwuka w'Imana. Eh, abarakomeye. Muri kwa kuvangika niyo mpavu n'ubuzima bwacu zatugenzure twese kutungana. Zombi bisa bigaragara. Bakavuga ngo uyu mugabo ni umunyakuri, umunyakuri twese turamuzi Kigali. Bwacu umunsi umwe mwicaranye bakamuhamagara kwa Rantongurihe ngo ndi nyabugogo. Uti bigenze gute nirukara karigaragaye. Nizantege nkeye. Nizantege nkeye. Yeze gatwereka fasa y'ubumana. Noneho umuntu waraje. Bakakubwira ngo uyu ni umusirikare yafashe ikibuga cy'indege. Yahagararanye ibifaro. Ariko hagira ukongora tuza amakuru. Azarara muri saro yahunze nyabo cyangwa yahunze imbeba mu cumba ibaza umuntu utarahunze igifaro yahunze imbeba kubera iki ni rukarakara ugasanga ni umusoro ukomeye wuzuye nyuma y'iminsi ibiri bakakubwira ngo uje kibagabaga ugasanga ntabasha kuvuga ariko arahumekera mu mipira babaza ngo niki bati ni malaria abaganga malaria iva hehe ngo ni umubu hari no batubwe ngo ni umubu w'ingore si ni uw'ingabo ngo ni umubu w'ingore ngo wamurije wa mugabo twazaga dutinya no kuramutsa wa mugabo w'ibiri jana yaryamye ngo yahuye n'umubu w'ingore kubera iki ni rukarakara aragaragaye imana yonyine niyitagira iyo parti ya faiblesse imana ni imana mu bibazo ni imana isigahinduka ni imana twe tukarira ni imana abavuka bakaza ni imana abadusiga tukarira ni imana ndizera imana ndashima ko twamenye iyo mana ikigize kabiri nsoza nubwo duhura n'ibyago nk'ibi abasaza ntabona bonye hano batwigishije ubutumwa nabo barigishijwe n'abandi imana izabaha umugisha reka mbabwire intambwe imwe twarenze kwa tukiri bato kandi nanje sinkuze cyane tuja twumva amateka ko hari abantu bajaga biyahura hafuye umwe mu muryango wakagenda nk'abatatu kimuja muvyumva aba bakuze ntimuze amateka ngo yapfuye ngo nyina ari yahura cangi isara mukurikira ubu iyo faze twarayitambutse n'ubu twaje aha nta waje yiruka ngo murebe ko umuntu ahari nta ugitekereza kuyahura ngundi yagiye iyo ni ntambwe igaragaza ko twatangiye gusobanukirwa urupfu no kurwakira no kumenya ko turubamo ariko dufite aho tutazapfa Bene data bapfuye bakizera niba uyu mwana wacu yizeraga tumuririre titumupfoza titunababuza twende turi barya baze bavuga ngo umukristo ntaririrwa ahubwo se ataririrwa ari umugabo w'agaciro cyangwa umugore mwiza haririrwa ndi Musa yararirwe ngo bamara iminsi 30 Imana ntigeze babaza ngo ko murarira kuri Musa iravuga ngo nimurire umuntu uzubwira abandi ngo nafa ntibakarire ubu babwiye ngo ntakizoba kigihe umuntu azarigirwa gusa tubabare nk'abafite ibyiringiro ariko twemere turiri nje rwose ukunda azandiriri wowe wumva ko batazakurira uzoreke tibakakuririre babikumenyeshe mbere ariko uzobona babwite se muzarira ha buziki abagabo bari nk'abamusabara rigiwe tworirira umwana twobabara ariko tuguma n'ibyiringiro kandi tumenye ngo hari bitari birya bya morale ni heza Niheza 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 amakuru dufite ni hazima aho tuje twita heza mwisi hari abacu bagiyeyo nabo bari mu guhambwa turi mu kubikurikirana umunsi kuwundi ariko abageze hariya urupfu ntirubayo nta mubabaro nta gahinda imana ishimwe ko yaduhaye ababana bagakorera imana mu gihe cyabo bakayimenya natwe tukayimenya tukababara tukanahungabana ariko ku rwego twereke isi nanone ko dufite ibyiringiro by'ejo hazaza imana iduha umugisha kandi imana itugirire neza amen You are the one. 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 You are the
reka nsabe healing yagarara no hafi duhagararane ndetse niba nuko bigoye hariho nabantu basengera muri Power of Prayer Church bari hano baze kuko uyu niwe mwanya twahawe tumusezerero bwa nyuma tumuhe icubahiro cheke mukwiye kumu Kristo wacu nta namagambo menshi turi buvuge Power of Prayer Church Muzan.
reka wenda tudatinda dukomeze tuvuge n'abandi baratugeraho ndabona baza reka mbanze mbashimire kuko muduhaye umwanya kugira ngo tugire ico tuvuga kuri uyu mwana wacu n'umukristu w'itorero ryacu nzanibe ku munsi twari mu kiriyo cy'umuvandimwe Yohana Pastor Ruhimza yavuze ijambo rimwe ritazamvamo yaravuze ngo umuntu icyakunda nazazarangiza ariko tuzaza tumuherekerezamo Pamela kubw'umwihariko yari umuririmbyi ndagira ngo muraje kunemera turi imbindirimbo kandi iyo ndirimbo ya n'indirimbo baheruka kuririmbana n'abaririmbyi aba barimbyi mubona hano muitegure mbega ibyishimo tuzabona mu ijuru reka wenda mucamake mvuge ubuhamya bwiwe nk'abantu babanye mu itorero Pamela twamenye amakuru ye mu gitondo mu rukerera rwo kuwa mbere nge narabyutse ngo fungure telefone nabanje gusoma ibitabo ngo fungure telefone mbona kuri statu umuntu wanditse ngo ripi Pamela ndavuze uyu muntu yarwaye ameza ate none nk'igihe muhamagaye ndavuga ngo reka ndebe handi hantu uko bimeze nama nsanga abantu bose nzi bose amafoto gusa ni Pamela uhari ndumirwa nari muri salon subira mu cumba nkaza niteka uyu mwana Pamela abigenze gute icyo gitondo cyabaye kibi ariko nubwo Pamela yarangije yari umuntu w'umukristo ijambo rya mbere Pamela yari umukristo mwiza mu itorero ukora ibintu byose bisabwa mu materaniro yitabiraga yari umuririmbyi yitabiraga gahunda z'abaririmbyi yari umukristo mwiza twishimiye ibintu byaranze Pamela navuga icya mbere ni uburirimbyi yari umuririmbyi mwiza buriya abaririmbyi bamwe abaririmbyi batandukanye hari abaririmbyi batera ariho ko hari n'abandi bakira bafasha abandi iwe yarabikoraga byose yari umuririmbyi mwiza twemera mu rusengero ikindi cyamurangaga Pamela yari umugwaneza yarangwaga n'ibintu byo guseka ikintu cyose wamusuhuza ukamusuhuza ari maseka wamubwira ngo ibi ni ibiki akaba ari maseka icyo ni ikindi kintu cyamurangaga mu itorero ubwo twabanye ikindi kintu mvuga cya gatatu Pamela yaradusezeye mu marenga twabimenye ikintu cyantangaje ndatinze Pamela yakoze ubukwe arangije gukora ubukwe icumweru cya kabiri niba atari cya kabiri ni cya gatatu atangira kuzaza guteranira iwacu ibitaramo byose twakoze tugaterana na Pamela ndetse rimwe akazana n'umutware wiwe none tukibaza abandi bana b'abakobwa ko baza bashakwa bakagenda bakabura hazabana bamwe batagaruka akaza rimwe kandi yarashatswe mu rundi rusengero ntabwo yarakiri iwacu yashatswe muri Fosquare umutware we niyo yasengeraga ariko arakomeza araza abana natwe icyo ni ikintu kimwe cyangaragarije ko Pamela yadusezeye mu marenga ntitwabimenye icya kabiri akomeza kubana n'abaririmbyi muri repetition akaza akabana nabo wagira gutyo ugasanga twadushusho bazabafata barimo repeta ukabona bari kumwe na Pamela icya gatatu turimo turubaka urusengero mu minsi ya vuba vuba hangaha Pamela araza atuzanira amafaranga aravuga ngo aya niyo mafaranga yiyemeje yo kubaka urusengero zaradutangaje kandi sinari mbizi numvaga ko yabikoze nk'umukristo usanzwe ariko twabimenye ubu ngubu arukwarangije ibintu byose yasaga n'ubikora ariko akanga kutuvirira rusengero ugasangaraje mu gitarama kabara hari ibintu byose akabara kandi ayo mafaranga yaduhaye uwo munsi nijo ushinzwe inyubako aho turimo twubaka urusengero narimo mvugana n'abagenzi banje ngo ejo ntituzabona amafaranga yo guhemba abakozi tuko ndabona amafaranga yarangiye uwo munsi Pamela abari bwazana amafaranga y'inyubako Imana imuhumukisha ikindi nsorezaho
nihumure ndagira ngo mpumurize wa mbere n'umutware wiwe uhumure imana ntiyakwemera ko tunyura mu bigeragezo itarateguye uburyo tuzabivamo abandi bantu mpumuriza ndahumuriza papa na mama n'abavandimwe biwe muvandimwe shendarake nubwo atari hano ariko hari abana be hari abakwebe hari abantu bamushamikiyeho hari famiye yiwe tubahaye humure abandi bantu mbihumure ni healing healing na abantu babanye na Pamela imyaka irenga 10 tekereza ko Pamela sinibuka umwaka neza yageze muri power ariko ni hafi imyaka 10 turi kumwe hariye ariko baririmbye ni abantu beza cyane urebe ukuntu bahagaze barakomeza bararirimba ndahumuriza nitorero yasengeragamo ndetse n'iryo yashatsemo ndetse nitorero rya Methodiste yavukiyemo akarikuriramo twamwakiriye amaze kuba umuntu muzima reka turirimbe bice nka bibiri by'iyo ndirimbo iyo ni indirimbo baheruka guhimba bari kumwe na Pamela mu minsi yavuba aha ndimo nibuka umunsi ni minsi ariko ni minsi yavuba itarenze iminsi mike cyane kandi isa nyine niri miririmbwa itegura umunsi wiwe reka turirimbe iyo ndirimbo turamusezeyeho turamuhamya ya niba hari umwe muri healing wagira ijambo avuga noneho tukaririmba ngo iyo ndirimbo niko bambwiye murakoze ntabwo ndi butinde cyane kuko ibyinshi pasteur yabivuze Pamela numwe mu rugingo rwacu kwa healing worship team Pamela mu bihe twamaranye yatubayereye icyitegererezo ndetse kugeza no munsi wa none niwe muntu wari macuwa twari dusigaranye mu baririmbyi kuko abo tuza nk'abo twatangizanyije bari bamaze gushaka bamaze kuzura mu bindi bihugu bitandukanye Pamela agera muri korari twarabanye akurikiza amategeko agenga itsinda Pamela kugira ngo asibe yagombaga kubanza guhamagara cyangwa se aho yabaga kwa musaza we Kofi akaba ariwe wihamagarira amusabira uruhushi indangagaciro za Pamela bazivuze ni nyinshi umubyeyi wari waramwise byishimo yari yaramuhitiye mu izina ryiza nkuko yarangagwa n'ibyishimo Pamela igihe cyose yahoraga aseka Pamela yari umunyabwenge bwinshi Pamela yavugaga ijambo yabanje gutekerezaho Pamela yari umujyanama wa benshi Pamela nta muntu batari inshuti mu itsinda wasangaga kufa kiba hariya Kicukiro twakoraga amasengesho Pamela kaza agafata amashati y'abahungu bose akaja kuyaterera hipasi Pamela agera muri Kigali ari muri healing ubuzima bwe niye wamubonaga wabonaga ari healing koko uko ibyo n'agaciro zaharangaga healing zose twazimubonagamo nibuka ari umunsi twagiye za gisozi yari kumuvandimwe we Gael hindi buka umunsi twa dufite sorti yari ya muri fawe yari magenda gateka yamenya ko tugiye kuririmba gatega motokaza akongera kandi agasubirayo Pamela ni byinshi ushobora kumuvugaho ariko Pamela ntituzamwibagirwa mu minsi ye ya nyuma ashakwa ndibuka nsubiye inyuma gato mu kwezi kwa gatandatu yari arimo ategura ubukwe niba ntibesha yabukoze mu kwezi kwa karindwi ku itariki 16 mu kwezi kwa gatandatu nagize ibyago mpfusha umwana ari ubyo twarimo tuvugana nawe agiye kumpamagara arimo ampumiriza arambwa ngo ahari uwo mwana wawe wagiye ninje ushobora gukurikiraho uko Pamela amagambo yagendaga avuga mu minsi ya nyuma wumvaga ari ugusezera akimara gukora mariage
nima ntibeshe ni mu kwezi kwa munani harabaririmbyi bari baje kumusura mbona arampamagaye arawe ati ndifuza ko mubaririmbyi bari buze kunsura ko nawe uri buzemo mubwira ko nta mwanya mfite ariko arabinsaba cyane ndaza ngeze hano abitubwira n'umutware we n'abaririmbyi awo ati urabizi ko nashatse kandi umugabo wanje atasengera muri pawe ariko icyo nshaka gusaba ndashaka yuko unsabira umutware hano twese turi kumwe nkuko umutima wanje ntabwo unyemeza kuba nasiga healing kiri muri iki gihugu abivuge twumva ko ari ibisanzwe ariko nshimira n'umutware wabitwemereye tubimusabe pamera nta repetition yasibaga niyo yanasibaga yagombaga kuvuga igitaramo mu gitondo yateraniraga Four Square mu mugoroba twajaga gusoza amateraniro ya mu gitondo kura tuje mu gitaramo pamera yabaga yahageze twasohokaga saa sita pamera yahageze umunsi wa nyuma twabanye muri repetition ari wo munsi pasteur yari kwavuga niwo munsi twabonye ko yadusezeye neza ariko ntitwabitahura ndibuka turimo twiga indirimbo nibwo yafashe microphone arimo akosora barumunabe uburyo bagomba kuririmba kuko pamera yari umuhanga mu kuririmba yaba ari soprano yaba ari alto byose yarabiririmbaga turimo twiga indirimbo y'abatoya aho hantu ni muharirimbe gutye nije twari twiganye na wotese wafashe microphone arumva ngo ya ngo twe turimo turagenda nuko yavuze nitwe turimo turagenda mureka abana bafata microphone imbyino twabyinye uwo munsi pamera ni wari uturi imbere wari mu byina mu mwanya mu mugoroba umugabaje kumutora arasoka musoka inyuma ariko duhurira ku muryango agaruka yiruka nawe ati sari ikintu wibagiwe aba ati ntacyo nibagiwe niwe narinje kureba tese ni uje kundeba ngire gute ati narinje kukubwira uzu mperekeze narinje kukureba mperekeze icya kabiri wongera ushimire umugabo wanje kubi iminsi yose inaza muri practice mukora sorti tukaza kuko iyo dukoze sorti akenshi twishurira abaririmbyi ariko pamera nta munsi n'umwe twigeze tumwishurira akatuye ati nigiye nzana mbona mfite amafaranga arige nzana mfata abana nanje mbishurire ariko mu gihe mfite ubushobozi nzaza nishurira pamera agera mu rugo rwe ntabwo yifashe nk'umuntu washatse ase nk'aba bantu dushira inshingano imbere z'urugo tuvuga ati twarashatse ariko uwo munsi arangwa ati narinje kukureba umperekeze icya kabiri wongera ushimira umugabo wanje kubw'iyi minsi yose ndeka ntaza kurepeta ibintu iyo bimaze kuba nibuze usubiza intekerezo inyuma ukumva ko umuntu yari yasezeye ahubwo mutabashe kubitahura soza reka nshimire umuryango avukamo musaza we Kofi mu by'ukuri pamera nubwo yavutse iwanyu agashakwa mu wundi muryango ariko pamera twatumusangiye twese kuko pamera igihe twamukeneraga twaramubonaga rero ndashimira Kofi n'abavandimwe be bashiki be aribo bakuru ba pamera uko yakundaga kugenda haba kandi aho twaba tumukeneye tukamubona mu by'ukuri hari icyo mwari mwaramutoje yari afite cyihariye rero igihe twamukenera cyose tukamubona turabashimiye bivuye kundi bayi mutima turashimira umutware we Museveni mu by'ukuri wari ufite uburenganzira bwo kumubwira ati ntabwo nshaka ko wongera kwerekera hariya kuko mfite urundi rusengero nsengeramo ariko ukamubohora icyo umutima we wifuzaga
akakibona ukaza kwamuherekeza ukamudepoza no kugongera kandi kugaruka ukamutora mu byukuri ndagushimiye nabyo bivuye kundi baye umutima rero ndashimira nabandi bose nibyo nari mvuze Pamela yari umuntu w'abantu bose shimira n'amatsinda ya gospel za message mwagiye mutwandikira mutwihanganisha mu byukuri turabibashimira ko mwabashe twese kudufata mu mugongo rero saba ngo Imana imuhire uko ridashira ngira ngo baravuze ngo duhindureyo gato kubera abandi bantu beshi mwihangane murakoze kandi mwiriwe mwiriwe yesa shimwe turavuga amagambo magufi cyane kubera umwanya kandi ibindi bizavugwa ejo ndavuga amagambo atatu icya mbere Pamela yageze iwacu ashaka iwacu ku itariki 16 z'ukwezi kwa karindwi uyu mwaka ni ukuvuga ko yaragize amezi 5 n'igice ari mu muryango iwacu twamushatse tumwishimiye cyane kubera impamvu nyinshi zimwe muri zo Pamela mama we avuka iwacu nyirakuru avuka iwacu nyirakuruza avuka iwacu murumva ko yari umwana wacu mu byukuri yari umwana wacu kandi umuryango avukamo ni umuryango twari tuzi ko twaturanye kuva turi bato twebwe ise wa Pamela natwe twarakuranye murumva ko twari tumuzi twari tuzi n'umuryango n'umwana rero twakushatse tumwishimiye cyane ariko iminsi twari tumaranye yabaye mike byatumye nge ntekereza ibintu byinshi pe ku cyumweru kwa mbere mu gitondo tumenya amakuru twayamenye tutari tuzi ko arwaye murumva ko ari ibintu byatunguranye cyane bituma umuntu yibaza byinshi ese nibirya nyine bavuga ibibazo by'umuntu yibaza atabonera igisubizo simana kuki ikora ibintu nk'ibi ngibi ariko tuzabimenya tugeze mu ijuru niko ijambo ry'Imana rivuga byatumye kandi nibuka ijambo rimwe umuntu yigeze kutwigisha asoma ijambo rivuga ngo ubuzima bw'umwana w'umuntu ngo ni nk'agataru abantu batu buriya benshi ntibazi gataru gataru iyo bacanye umuriro twa du flame tu mwatwumvise tushashi irya niyo bita gataru asobanura yuko gataru hari tumwe tuza ari duto cyane tukazima vuba utundi tukaza ari tunini tukagira umwanya muremure tukazima hanyuma avuga yuko ubuzima bw'umuntu bumeze nk'agataru hari abagira iminsi mike abagira iyo hagati n'abarama ariko ishyirizo twese turapfa rero Pamela mu byukuri yaratubabaje tubura n'amagambo yo kuvuga kubera iminsi mike twari tumaranye n'icyizere twari tumufitiye ariko twizeye Imana ko ikomeza imitima yacu ikadufasha kandi mu byukuri turasaba yuko mudusabira mukadusengera icya kabiri nuko yarwaye ku cyumweru nubwo yarwaye habaye kumanywa umugabo wamujyana kwa muganga baramuvura bamuha imiti bisanzwe arataha umugore wese ari hano habaye mu ijoro barafungura nyuma yaho ararwara agira intege nke umugabo aramufata amujyana kwa muganga agezeyo nyuma y'umwanya mutoya ararangiza uko ni ku muntu yapfuye niko yarangije
mbese igihe cyo cyabaye kigufi cyane ni nayo mpamvu buriya n'intimba iba nini cyane nuko mu mitima ntabwo twigeze twitegura yuko arwaye none nyuma y'icumweru tureba ko ari magenda tugacyura gutekereza ko ashobora kugenda byaradutunguye twese nuko niko byagenze igihe kibo cyabaye cyo ngicyo icya gatatu shaka kuvuga no kubashimira kuva bibaye kuwa mbere mu gitondo hano twahabonye abantu benshi cyane hari ama groupe y'aba jeune baririmbanaga hari inshuti ziwe nyinshi hari famiye zitandukanye hari ababyeyi bakuze mwese mwaradutabaye ari torero umugabo yasengeraga mu Foursquare ryatubaye hafi cyane ari groupe healing ndetse nabandi baririmbyi twarababonye kandi ibyo mwakoze byaradufashije ijambo ry'Imana ryaradufashije indirimbo zaradufashije n'amagambo yose yihumure mwatanze yaradufashije navuga iki twabonye yuko mwababaranye natwe mu bizukuri mwabanye mwabaranye natwe turabasabira umugisha w'Imana dufite kurangiza uyu muhango ejo dushingura twanasaba yuko mwazadufatita munaro mu mugongo mukazabana natwe ku munsi w'ejo tukazashingura neza Pamela turi kumwe namwe murakoze cyane Imana ibahe umugisha abana bagize umuryango mugari nyakwigendera Pamela avukamo nabwo ari bose bari buvuge turahereza umwanya wenda abantu nka batatu abandi bazabona umwanyesho ndagira ngo mpere kuri bakuru be babiri afite benshi ariko twahisemo babiri nibasoza turabona kureba undi uri buvuge mana yanjye fatu kuboko unkomeze mururu rugendo muri isi nacyo nakwisoboza manza maso wegusa mana yanjye mana yanjye fatu kuboko unkowozi mururu rugendo muri isi nacyo nakwishoboza manza maso wegusa haleluya haleluya impamvu mpereye kuri iyi ndirimbo nuko Pamela yayikundaga yarayikundaga cyane ninjye wayihimbye hanyuma ndayimuha ndamubwira ati Pamela hari indirimbo nahimbye ariko ntago nayijyana ngiye muri korali yanjye yari nkuru kuri we ati ariko kubera ko uri conductrice uyijyane hanyuma mujye muyiririmba nuko arayitwara ntago yari ikoze gutya yaritwaye barayihindura munyakuri niwe wayihinduye yayihindura gutya yari indirimbo nziza cyane yayiteraga neza nkumva ndanezerewe kandi nawe yaranezerwaga iyo yaririmbaga hanyuma sindi bivuga amagambo menshi kuko ntayafite impamvu no kubera umwanya w'igihe ariko Pamela yari igitabo Pamela yari igitabo kinini kinini cyane ngewe ntago simbizi ariko Pamela mu buzima twabanyemo twabanye mu buzima bwo gusezerana kuko yari inshuti yanjye cyane Pamela yari inshuti yanjye cyane yari inshuti yo ku mutima kuko hari igihe twajyaga tuganira tukarira twembi turi kuganira gusa ibintu bisanzwe tukarira kubera ukuntu yabaga ari kumpa ibitekerezo nkumva ari kunkumvenga akavuga amagambo y'ubwenge nkajya mvuga semana uyu mwana turavukana sinzi ko tuvukana kuko numvaga ari kunduca ubwenge bwinshi Pamela yari umuhanga Pamela yari umuhanga Pamela yari azi kuvuga Pamela yari azi kuganira kandi yakundaga abantu bose
ari abatonya ari abakuru. Pamela yakundaga abavandimwe be cyane cyane, yakundaga abantu bose ariko kubwo umwihariko yakundaga abavandimwe be cyane cyane ndetse n'ababyeyi be. Pamela ndagukumbuye. Ntabwo nzi ko nzabishobora kubona mfite Pamela, kuko Pamela ari umujyanama wanjye. Pamela twagiranaga inama. Ndakomeye. Hanyuma ejo bundi napfushije umwana, noneho ntiyigera arira. Arambwira ngo impamvu atarize ngo kugira ngo atambabaza, ngo akambabaza guharira. Nuko ariko icyo nshimira Imana, ndashima Imana ko Pamela yagiye mu ijuru. Pamela yagiye mu ijuru kandi Pamela yaransezeye. Yaransezeye nk'uko nabivuze, ubuzima twabanyemo twamanye mu buzima bwo gusezerana. Uyu munsi nibwo natekereje, ndavuga nti Pamela twabanaga nka Dawidi na Yonatani. Ni ukuri nabitekereje, ndavuga ngo Pamela twabonaga nka Dawidi na Yonatani. Ariko Imana imuhira ubukuri idashira. Ejo bundi naje kumusura kuko yarambwiye ngo arankumbuye. Yarampamagaye ararira kuri telefone arambwira ngo arankumbuye. Twari kuri conference na ba mama nyine. Noneho mama arambwira ati kugira ngo Pamela umutuze neza, ni wakunda uzagende ujye kumusura muganire. Ndaza naje mu gitondo kare kare mbinyamata. Nza mu gitondo kare kare turirirwana turaganira. Noneho ngiye gutaha ndamubwira ati sasa ngiye gutaha, none reka tuganire. Turagenda tujya mu cyumba cy'iwabo cy'umugabo w'uwe mbese. Turicara ku gitanda turaganira turaganira. Da arangije arambwira ngo yashakaga ngo nze mubwire ibintu byose, narangiza nanjye mubwire byose, kubera ko ubwo nibwo yashakaga nyine kurira kubera biriya bihe byabaye iwanjye. Nuko ararira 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 cyane, nanjye niko nariraga. Nuko arambwira ati Imana ishimwe ko wakiriye ubushake bw'Imana. Ati ntago tuzapfa. Ati ntago tuzapfa vuba, dufite amasezerano n'Imana. Pamela yarankomeje icyo gihe. Yarankomeje pe. Pamela namukundaga, yagiraga amagambo meza yo gukomezanya. Pamela yaracishije bugufi. Pamela yavugaga neza. Pamela ntago yagiraga amagambo yo gusebanya. Hari igihe twabaga turi nko kuganira, noneho wenda kwakunda abantu bashaka nko kugambana, akambwira ngo vare ngo reka tubireke ibyo ngibyo, ngo reka tubyihorere, ngo ibyo si ibyacu. Ni ukuri Pamela ari umukiranutsi. Pamela agiye mu ijuru. Pamela agiye mu ijuru. Imana imuhire ubukuri ridashira. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yego, babivuze cyane, bavuze byinshi. Uyu niwe Pamela yakurikiraga, uyu nanjye akankurikira. Turashima Imana ko ubushake bwayo ariko bwageze kugira ngo Pamela agende. Pamela yari afite karite nyinshi. Mpere kuri izo amaze kuvuga, Pamela yari umwana mwiza. Pamela yari azi kubana n'abantu. Nk'uko bivuze, Pamela ntago yishimiraga umuntu uvuga undi nabi. Mwatangiraga kuvuga umuntu akavuga ngo ibyo tubyihoreye si ibyacu, kuko nawe hari aho ukora nabi ngo yivuga nabi. Hari nk'ukuntu twajaga nko muri salo umuntu yagusokoza ibyo utamubwiye cyangwa yagusiga ibyo utamubwiye, ugasaka nko kumurakarira. Pamela agahita akubwira muri kumwe ngo rega uyu ngo arimo ariga ngo nawe ibintu byose ntujye ubikora neza, wimurakarira rero. Ntabwo abantu bose bakora ibintu neza, ngo ibyo ukora neza ngo wabikoze neza ari uko watangiye kubyiga. Kandi Pamela yakundaga abantu bose, yakundaga abana, yakundaga abavandimwe biwe. Pamela ntiyigeze agira ibigare mu buzima bwe, ibigare byiwe byari twebwe abavandimwe biwe. Ntabwo Pamela yigeze avuga ngo afite ibigare byinshi. Pamela yaritondaga. Pamela nk'uko babivuze yari umunyabwenge, nubwo tumuruta ariko yatugiraga inama.
nje yigeze kuba iwanjye igihe gitoya ariko yaranyicazaga akangira inama yari azi ubwenge kandi ibintu byose ntabwo yahubukaga yavugaga ibintu byose yabitekereje nk'uwabipanze turashima imana ko imana yamutwaye turashima imana ko iki gihe arico imana yagenye rero njyewe Pamela yaransezeye samedi vendredi mutware we yarampamagaye turavugana tumaze kuvugana tuvugana umwanya utari mutoya hanyuma samedi Pamela arampamagara turavugana nawe turavugana hanyuma ijambo yansezeye yahambwira sinari mbizi ko nyine ari masezeye yarambwira ngo ikintu shimira imana yankoreye muntu ko imana yampaye umugabo kijijwe ngo icyo ricyo shimira imana ngo gaye ngo yonje gushakwa n'umugabo ngo udakijijwe ngo nari bubabare cyane ngo ariko imana yangiriye neza ngo impi byo umutima wanjye wifuzaga amen haleluya rero ndashima imana ko yadukomeje urupfu ntago rugomba kuduherana mureke mbasomere ijambo rimwe simvuga byinshi kugira ngo dusoze n'abandi bashaka kuvuga sindivuga reka ndisome kugira ngo dusome Abakorinto ba kabiri ibice bitanu umurongo wa 15 haravuga ngo kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo ahubwo babeho ku bw'uwo bapfiriye akanabazukira amen iri jambo impamvu ndivuze nari maze iminsi nditekerezaho noneho Pamela apfuye numva nibwo nongeye kuritekerezaho ubu buzima dufite si ubwacu Pamela ubwo yari afite si ubwiwe ntabwo tubaho ku bwacu tubaho ku bw'uwo twizeye ndashima Imana ko Imana yaduhaye Pamela nk'intizanyo ntabwo Imana yamuduhaye nahise nsobanukirwa ijambo dukunda kuvuga ngo Imana yaduhaye kado kado umuntu yayiguhaye urayigumana ariko intizanyo nyine aragutizigaye ikeneye akakubwira ngo ngarurira ikintu canje naguhaye rero Imana yaduhaye Pamela iramudutiza turabishimiye ko ari ico gihe yamuduhereye hanyuma natwe iramufata imukuri wacu imutiza bof turashima Imana ko yamuhaye bof iki nico gihe Imana yahisemo ko bazabana kandi turashima Imana ko yadukomeje turashima Imana ko tuzi neza ko ibyiringiro byacu ari mu ijuru tuzongera kubona ubundi bugingo buhoraho murakoze Imana ibaho umugisha urakoze cyane reka nsabe mama Kevin yigire hafi Yes ashimwe biragoye kuvuga kuri uyu munsi w'Imana ishimwe ariko Imana yaduhaye kuyimenya nico catumye tuvuga ngo Imana ishimwe Imana y'umwijuru ishimwe Imana yakoze ibi ngibi ntabwo byayitunguye ntabwo Imana y'umwijuru ntabwo ibi yakoze kwebwe ubwacu byadutunguye ariko ku mana ntibyayitunguye imana yakoze ibi turayishimiye jambo rya mbere ndashima imana ku imana yaduhaye umwana wacu Pamela muduhanke ishumbushanyo yari umuherezi mwa papa wabo imana iramuduha tumurera nk'umwana wacu umwana wacu ariga ararangiza mu buzima busanzwe abo umukristo ijambo rya kabiri ni umwana w'umukristo kandi ntidushidikanya ko umwana wacu yagiye mu ijuru ibyo imana yakoze turayishimiye ubundi ndashimira imana yo mu ijuru ku muryango wacu ku imana yo mu ijuru yadufashirije abana ikabakomeza imana yo mu ijuru ushimwe uhereye kuri basaza be uhereye kuri bakuru be uhereye kuri barumuna be uhereye kuri twebwe ababyeyi bamubyaye turakomeye bene data yuko dufite uwo twamenye umwana wacu aratubanjirije ariko natwe tuzamusanga imana yo mu ijuru ishimwe shimye imana yaje imana yo mu ijuru uko yatugiriye neza yaduhaye abakwe beza bene data baradufashije kandi batubaye hafi n'abana bacu n'imfura zacu turabashimiye bakwe bacu imana ibaho umugisha dushimiye abakobwa bacu n'abana b'intwari bene data imana yaduhaye abana tuzatekereza tukabona abana bacu n'intwari
imana yaduhaye abana aho bashitse mu miryango bakubaka natwe tukumva dufite ishema mu mitima yacu kuri ibyo imana yadukoreye tukaba tugeze kuri iyi ntambwe y'uyu mwana yo kumuherekeza ku birori byiwe bya nyuma ntitwareka gushima imana turababaye ariko ntitubabara nk'abatagira ibyiringiro imana yakoze ibyo ngibyo turayishimiye ubundi ndashima imana kuri bene data ku muryango wacu wa mugorore uyu mwana niho yavukiye ndabashimiye bene data ko mwatwambaye mwaje kudufata ku mugongo imana yo mwinjuru ibaho umugisha shimiye umuryango wacu mwitorero umwana barizwamo yabutare umwana niho yakuriye niho amenye ijambo ry'imana niho yakomereye kumenya imana ndabashimiye umuryango wacu witorero rya Methodiste yabutare imana yo mwinjuru ibaho umugisha shimiye bene data twashingiranye ko badufatiye umwana neza imana yo mwijuru ibaho umugisha shimiye ku mwana wacu umukwe wacu imana yagufashije data ikagufasha ikakwambika izo mbaraga ikaguhumuriza imana aho yakuye uwo mudamu wawe hicare mu mutima wawe ihicare niyitange humure muri wewe imana yo mwijuru ibaho umugisha shimiye kuri bene data umuryango asengeramo ndabashimiye ko mwadufatiye umwana akaba umukristo wo ku rugero natwe twishimira imana yo mwijuru ibaho umugisha aho mutware wiha yasengeraga yarahubashe namwe mwamufashije mukamufasha umwana wacu agakomerera mu mana turabashimiye dushimiye aho abarizwa mu itorero ryiwe yaririmbaga imana yo mwijuru ishimwe imana yatugiriye neza dushimiye ku muryango wacu w'abasinga Imana yabadufashije ikadufashe kaduheza ubumwe nico gituma mubona babana batwambaye yuko dufite ubugo bumwe ikintu cyose coba kibi coba ciza tuzadufatikanya ndabashimiye Imana ibaho umugisha shimiye ku muryango wa papa wiwe umusara shimiye mama wiwe ahari munshikirize ubwo butuma bene data Imana ibafashe ibagirire neza kuko uyu munsi nuwanyuma wapamera imana yo mwishuri yatugiriye ibi birori imana yo mwishuri shimwe kandi himbazwe kandi imana imufashe amen urakoze turashoje ariko ndavuga amagambo abiri gusa biragoye kuvuga ngo imana ishimwe ko yakoze iki gikorwa ariko n'ubushake bwayo twarabyakiriye ikindi cya kabiri umuvandimwe pamera abenshi bari mahangaha yabaye wabo mu rugo ibyamurangaga babivuze ariko kimwe muri ibyo ngibyo nuko yakundaga imana no kuyikorera ico dusorezaho nico mushumba yavuze hano nuko dushime imana kwa shoje agifite kwizera kandi akaba yizeye imana ye ikaba yamuruhuye akaba yageze mu buruhuko budashira turamwifuriza rero iruhuko ridashira imana yo mwijuri shimwe ko yateguye ko tumubona mu muryango wacu ariko kandi gategura ko igihe ciwe ari kingiki cimirimo yakoze akayisoza noza akabageze kwiherezo ryiwe ryiza tubishimiye imana tunashimira muri umuna wacu ko yakomeye imana yo mwijuri guha umugisha kandi zagukomeza ukomeza wiringire imana wizere nkuko mugenzi wawe yari yizeye igihe kimwe tuzamubona imana yo mwijuri baho umugisha Umuyobozi wa gahunda nkundi hano harimo aba mouse ngira ngo nibo babanza kugira ngo bareke kuva hano hanyuma imanze zigakurikiraho mwakoze cyane kuduha umwanya twasubira mu cicero hagasigara itsinda rya mouse ntacyo reka tushimira abaduhaye umwanya mpamvu twari dutinzeho gatoya nuko twaza turwana n'umutima kuko umuntu yatabara nyina tabarana ica afite kandi itsinda rya Emausi riraririmba ariko nyine mpambwe ku mwanya ari mutoya nta kundi turiyangana duhagaze nka Emausi Ministries ariko kuko babivuze ni na Methodiste Libre ibutare kuko Pamela yavukiye ku birenge byacu itorero
biraza kungora nje ntabwo twari duharikana cyane ariko duherukana mu kwezi kwa 9 ku itariki nyirango ni 20 haa nimwe gutyo turi muri repetition turi mu murimo tuje kuvuga ko kwabwira ijambo ry'ihumure ko Pamela yageze mu ijuru dushingiye ku ijambo ry'Imana ryanditse muri Yohana 3 murongo wa 3 vuga ko inzira irasurira mu irembo ry'ijuru no kuvuka ubwa kabiri kandi uyu mwana ndahamya shingiye kuri uwo munsi yaratwicaje murabona ko turabaga bashaje ngirango ni nk'umwana wanjye wa 3 niko ndekereza barangana afata ijambo afuga amagambo akomeye yaravuga ngo wazatangazwa n'abantu bagikorera Imana bahatwa aduha ubuhamya butoya ukuntu we yahishuriwe no gukorera Imana amaramaje avuga amagambo ntashobora gusubiramo ariko umugabo twari kumwe mwanga munda arafata se uyu ni Pamela bisa na wa wundi w'imbonyi waruhumutse se uyu ni we cyangwa siwe arabivuga uyu ni we kandi buryo baturanye bavuze tusi uyu ni we haba hari ijambo nuko noneho icanyeretse ko yavuze ubwa kabiri n'amagambo yavuze kuko Nikodemo aganira na Yesu byamunaniye kubishurirwa Yesu aramubwira ngo ibyo kuvuga ubwa kabiri bikorerwa mu cumba ahantu undi nk'umuyaga ujya wumva utazi yuva niyugana ariko ngo ibikorwa byayo bikagaragara amen ibihamya by'umuyaga biragaragara ivumbi rigatumuka ibiti bikabikagwa amagambo ya Pamela yanyeretse ko yavutse ubwa kabiri kandi yagiye mu ijuru amen no kuvuga ko n'iryo jambo ntarindi no kwahumuriza Bene Data mukomere muryango wa Shadrake mukomere mu by'ukuri hari ibintu nyine bibaho byo nkaba nabari ariko ngiye babantu muri uyu muryango wa Emmaus mbona ko hari bo bavandimwe banje kuruta na uko ni ukuri kuko ndonerageze mu Rwanda turabana n'ubu n'abavandimwe bari munane Bene Data mukomere kandi mwihangane ariko kugira ngo nanone tutajyana ko kantu kangango nunwa reka tuvuge kwa kundi waruje kuvuga yatsinze satani atsinda umubiri dufata ukuboko tugendesha uzatugeze mu ijuru koze cyane
reka ducunguze uburyo umwete maraza kunyihanganira ningira emotion nkarira nta kibazo Pamela ari mushiki wanje aba n'umuyobozi w'iri tsinda Pamela ni njye wamuzanye mu kubyina ibijyanye n'umuco wa Kinyarwanda kuko ndumwe mu batangije rino torero mu muryango wacu nazanyemo Pamela nzanamo n'uyu nguyu abandi bo byarabananiye ariko barabishobora n'umuntu waruzi ibintu byinshi ejo bundi turi mu bukwe bw'umwe muri twebwe yarambwiye ngese kuko muri bashiki banjye bose bari mwabonye nagiragamo bashiki banjye bane basa naho bari inshuti zanjye z'inkora mutima bano babiri bavuze kubera ko twariganye muri secondaire mu kigo kimwe nibo bamfashaga ibintu byose nagira n'uyu nguyu ndetse na Pamela abandi bo bari bakuru ntabwo twanganaga barandutaga ku buryo tutari kugira byinshi tuganira nabo ejo bundi turi mu bukwe bwa mugenzi wacu aranyegera arambwira ngese musaza wanjye ko ariwe twajyanaga muri studio kuririmba ubu ni iyihe ndirimbo iri kukunezeza ndamubwira ati ngiye kukubwira indirimbo nawe uze kumbwira iyawe hari indirimbo ya True yari imaze gusohoka muri iyo minsi kumenya umukiza imbere y'umugisha mwinshi nabona uko nasobanura urukundo rw'indarumiro rungeze ku mutima ndumva imbaraga nyazo zibura umutima uruzuye umwami ni mwiza ndumva imbaraga nyazo mureke ndire kuko je sinabashije kugera hano bitewe naho nkorera kure mushiki wanjye namukundaga cyane iyo badutumiraga ahantu nko muri studio kuri radio muri bashiki banjye bose bari Pamela niwe muntu wenyine twajyanaga kuko nabaga nizeye yuko Pamela turi kumwe twabasha kuririmba neza icyo gihe twari mu bukwe bwo mu mizirma ariko dufungura radio turaririmba turishima arambwira ngo iyi ndirimbo izatutwara uyu mwaka wose ntabwo nari mbizi ko ubu ngubu yaba tutari kumwe ariko ndanezerewe ko Pamela ari mu ijuru Pamela yari mushiki wanjye akaba n'umwana wanjye kuko iyo twajyaga kubyina aho twajyaga hose ntabwo mama yashoboraga kumwimura uruhushya kuko yabaga azi ko turi kumwe Pamela yari umuntu ucecetse muri abo bose yari wa muntu utagira akavuyo kuko iyo mubyina n'abantu bibohora cyane ariko Pamela yari umuntu ucecetse utamenye ibyiwe kandi akaba umuhanga mu byo twabyinaga byose kuri uyu munsi
ndumva nishimye ko dutaramiye Pamela dushobora kutabyina hano bitewe n'igihe ariko mutwemerere gato tugiye kuririmba akantu gato hanyuma tusubize umwanya eka igihe dufite n'ikirere tubona ntabwo dutinda n'akantu gato murumve twana twanjye n'abarazurukundo murarugire intego mwese mujya hose rubabere umutako mwiza uwo rubara aramagwa rina n'ijoro hagira ikibakanga uzabona ibibagora bishaka gutamamira urwo rukundo murabe maso hatagira umwanzu ubaca mucunzu murakomeze mutwaze ntabwo nzaba nzahorana namwe simbura ibibarwanya wa mwanzi w'icyatuma ngo namucyaha nzamukubita icyaha mwimure mureba mumure naratsinze n'ibikurukundo ntiyagira ikibaka ducanye runo rumuri kugira ngo umwana wa mama aho uri kuko nzi ko ari heza kandi azahoraho uru rumuri abamarayika ibizima abera bose bakumurikire turagukunda murakoze barakoze mu by'ukuri disite barimo bitegura umunsi w'ejo gusezera bwa nyuma Pamela mu gitondo saa moya kugera saa mbiri turaba turi hano mu rugo turimo gusezera saa tatu kugera saa yine n'igice turaba turi mu rusengero rwa Betami hariya 19 saa yine n'igice kugera saa tanu n'igice ni gahunda y'umuryango saa sita kugera saa munani ni gahunda yo gushyingura then saa munani kugera saa cyenda zuzuye turaba ari umwanya wo gukaraba murakoze bagera tumenyeshe iyo gahunda abantu batari bagenda kugira ngo mu gitondo n'ubundi dukomeze uyu muhango wo gusezera bwa nyuma mushiki wacu reka mwiriwe mbere ya byose tubanje guha pole abavandimwe ba Pamela inshuti urungano n'abaturanyi muri rusange Pamela twabanye kuva muri Sunday school twabanye muri Sunday school dufite umwarimu bita Samuel ubu nawe yararuhutse none na Pamela aramukurikiye turashimira Imana yaduhaye Pamela nk'impano Pamela kuva muri Sunday school kugeza ashatswe yahoze ari umwe mu bakondektrice b'amatimu yabaye muri Methodist ahangaha muri aba turi kumwe hari itsinda bita Come to Jesus
cyabayeho 2004 Pamela ari mu baritangije cyari tsinda ryarimbaga muri Sunday School haza kuzaho remesaje muraza kunyihanganira kuvuga ubuzima bwa Pamela ukuyemo indirimbo ubutakaje ikintu kinini cyane hari indirimbo nyamukunzi yaririmbye ngo mana yanjye fata ukuboko ni Pamela wayihimbye arayihimba iza gukosorwa na munyakuri ariko ari Pamela wayoboye itsinda ryayihimbye Pamela ni byinshi umuntu twabanye imyaka yose y'ubuzima bwacu tuzi ubwenge twamuvugaho byinshi yagiraga ibyishimo yagiraga urukundo mu minsi ishize mu mezi make yashize yari yarimutse avuye I Huye agakunda kuba I Kigali ariko yarampamagaraga akambwira ngo ese abana muri Methodiste bameze gute agafata umwanya yaba yaje I Huye akaza kurepetesha ba bana twabanye muri remesaje rwarurungano biza tuza ku remesaje isa nkaho urungano rushize haza abandi batoya Pamela iyo yatahaga yazaga gutoza ababana Imana ishimwe ikindi shimira Imana nuko afite n'ubuhamya bwizi yo yashe ahari birashoboka ko iyo tubivuga twenyine hari abari kuvuga ngo twakabije ariko kuba aho yaje Kigali namwe mubasha guhamiriza Pamela Imana ishimwe haleluya ntabwo dufite gushidikanya uko ariko kose nuko tuzi neza yuko Pamela yagiye mu ijuru mu mezi yo gukora ubukwe yarambwira ngo indirimbo mfite kuri playlist n'indirimbo imwe ngo hahirwe ufite isezerano n'indirimbo ya James na Daniela ngo hahirwe ufite isezerano amen muranye muratubabarira turaba Methodiste turabitwubaha gahunda cyane ariko iyo ndirimbo turaza gusaba nyamukunzi n'ubundi turirimba iyo ndirimbo icyo twavuga cyane nyuma nuko Pamela ntabwo tubimwufurije kubera ko byabaye yagiye mu ijuru aradutegereje ahasigaye n'uruhare n'urwacu kugira ngo natwe tuzabasange Imana imuhe rekodashira amen bagihagaze bahita baririmba twagira ngo duhe umwanya undi muntu waba hari icyo yavuga kuri Pamela byibuze umuntu umwe cyangwa babiri murakoze murakoze nanjye ndavuga nk'umuntu ndavuga Pamela nk'umuntu twabanye aho ndi buvuga ibintu byinshi kuko buri wese afite uko amuzi ndavuga nk'umwana twabanye donc kuva imyaka muri primaire muri yo Sunday school bavuga ya Pamela yari umuntu yari umwana utuje pe abana twese twagiraga amakosa ariko Pamela yari umuntu mbese ari calme kandi ubona ari muto yarafite agataye gato ukabona ari calme afite ubwenge ariko nyine kwa kundi twa dukubagana ndibuka ari giye twajyaga muri primaire gutya nko muri twagiye gukina mbese wenda abo twiganye bakayobe ugasanga twe badufatiye mu mafuti kandi Pamela turahorana ariko tukamubura numenyeho iwe agiye nyine yari umunari hambo ntago yarakaraga pe nago yarakaraga
ndibuka rigiye muri muri kwaya twari turimo iyo ya le message hari giye nyina abana bagira ama gutongana ariko Pamela hari mu president twari twaratoye na gari hano nagaba hano mu Rwanda Pamela ugasanga none twese twasaze turi twarakaye twese nye bya bindi byabana ariko kaboniwe yabaye nk'umuntu mukuru kandi twese tungana njye ndibuka muri generation yacu ne ndasanga aho ari njye yakoze ubukwe mbere yabo ariko at that time turangiza senior 6 njye Pamela nyine twagize ubushuti budasanzwe kubera ko abo twanganaga like abakayobe nabandi ntari kubona hano nyine Pamela twabaye twagize ubushuti buri hafi ku buryo igihe najyaga gukora ubukwe kwa kundi nyine abantu baba bari kudatinga Pamela yari yarabonye akazi akazi nyine tukari simple ko gukora ahantu yakoraga nyine nkagenda nkirirwayo turi kuganira nk'abantu nyine baba shuti nkirirwayo ndibuka okay ni ibintu biri personal wenda ariko narwo biri personal cyane ndibuka icyo gihe naragiye nirirwayo nago nibuka abantu bansanzeyo nari mfitanye gahunda kubonana na Bienvenue n'umugabo wanjye nirirwayo nyine nyimbese yari umuntu uri hamba donc mwahuje nyine mwahuje nta muntu yangaga nje niko namubonaga nago muvuga uko amubonye nje ndamuvuga nguko namubonye so Pamela yari umuntu rwose mbese agiye mu ijuru pe yakundaga kwa hari ukuntu nyine abantu iyo batandukanye iwe wasangaga yagiye Butare ari mu yandi makwaya bamwe wenda tubyara tunaniye ukabona ari kujoininga abandi nyine ukabona iwe biramworoheye twewe turasa nkaho turi bizi ukuntu ariko iwe akaba available akaboneka so n'umuntu mbese yakundaga umurimo w'Imana pe cyane yakundaga umurimo w'Imana ahantu hose wamuhamagaraga hari aka group twagiraga n'abantu nk'abangahe gutya Pamela ni waduhuzaga do nk'abana twiganye nje ndamuvuga nka Pamela wenda mwe mu muzi Pamela muri healing ariko nje ndamuvuga nka Pamela twabanye ariko nyine yari umuntu mbese yakundaga Imana umwana warezwe ya ndahamya neza akagiye mu ijuru turamukunda cyane Imana imuhe iruhuko ridashira rakoze reka basoza kuririmba kugira ngo tuze guha pastor n'ubundi watuyoboye dusenga dusoza akakanya murakoze abatanze ubuhamya abateranye abadutabaye mwese mu cyubahiro cyanyu umwanya wanyu mu by'ukuri nk'umuryango turabashimira ahasigaye ejo mu gitondo n'ubundi turakomeje iyi gahunda Okay. Mje kuri hari abashobora kwandika memories nubundi hari ahantu mushobora kwandika rwose mukomeze mwandike murakoze Yesu ashimwe ntabwo nasabye kuvuga no bunyene binjemo ndashima Imana ko nakomeye Pamela ni mushiki wanjye dukundana cyane uyu munsi nibwo nagerageje nijoro nibwo batubwiye ngo tugerageze kwandika amagambo makeya mbura icyo nandika ariko nuzuye ibintu byinshi cyane
ntuye Kimironko Pamela iyo yagiraga gahunda mu nce za Kimironko za Kimironko yarambwiraga ngo Kevin uri mu rugo uteke nze dusangire nkabikora mfite piano mu rugo twamara gukora ibyo dukora gusangira n'ibindi tukaririmba nta kindi twakoraga twararirimba gusa Pamela duherukana ku itariki 22 z'ukwezi gushize mu bintu byambabaje Pamela kuva koza ubukwe nari ntaraza kumusura hano kandi abandi basisti yo bakoze ubukwe sinza maro kwezi ntaraje kubasura ariko Pamela mure mundebera amezi 5 yarashize ntaraza hano mu rugo ataro kubera ko mbishatse kubera ko nyine twarapangaga bumwe akambwira ngo umugabo ntahari nkumva nyine kuza umugabo adahari nkumva atari byiza rimwe na rimwe cyangwa se undi munsi twabipanga bigahurirana bigahurirana n'izindi gahunda zanjye zimfitiye swati inyungu mu byukuri Bibiliya ivuga ngo nta wundi woboneka wo kwitangira abantu mu byukuri Pamela iyo bishoboka papa yari kwitanga ku bwa Pamela ni Bibiliya ivuga gutyo ngo ni Yesu wenyine wagize gutya ariko yaba urupfu rwateguzaga rukavuga ngo se ninde witangira Pamela dufite ba mama bakuze dufite ba papa bakuze nokuri ntihari kubura uvuga ngo Pamela nareke gupfa njyewe ndapfa nokuri byari kubaho rero izo tariki yanyuzeho 22 bijya bingora kubwira sister cyangwa se abandi bantu dufitanye isano rya bugufi ko uri mwiza Pamela yangezeho uwo munsi nibwo duherukana amaso ku maso ndababwira se Pamela ko noneho ubwiza bukwishe niki turablaganye naho ngaho yaravuye kuri motaje kundeba nokuri ubwo bwiza Pamela arafite nabwiye ngo unambaye neza ni byinshi namubwiye ubwiza arafite bwari ubwo nyine ubwijuru yarimo adusezera Pamela yarimo asezera rero ngiye gusoza Emausi ni bakuru bacu akandi kantu ntareka kuvuga basogokuru bavukana ari 5 muri basogokuru nta bakenyutse bakakibo bose baracahari hapfuye umwe basogokuru hapfuye 4 hasigaye umwe w'umuherezi mu byukuri mu muryango wacu n'ubwa mbere dupfushije umuntu mutoya niba nibeshe bonyomosa n'ubwa mbere dupfushije umuntu mutoya Pamela yatubabaje biteye ubwoba njewe nakundusa umugongo sinzi igifuko kijya kimera ariko banza ari cyo narwaye kuko sinarinze kumubabaro umubabaro narinze ko ari ikintu kijya umuntu kiba mu mutima w'umuntu sinzi ukuntu nabisobanura sinarinze ko ari ikintu kijya kiryana nk'iyo wasitaye mu ijoro ryo kuwa kabiri ryo kuwa mbere ushari kuwa kabiri nageze umubabaro uteye ubwoba aho nari njyamye najya gusinzira ngahita nyiterera hejuru nkabona napfuye nkabona neza ngiye gupfa Grafrere Kofi yarampamagaye mu ijoro ryo kuwa mbere tumenya amakuru iyo mbonye telefone ya nijoro guhera 5 kuzamura igi ntera ubwoba ampamagara mu byukuri 9 za nijoro cyangwa se 8 10 nsenga gake gashoboka ariko uwo munsi yampamagaye maze gusenga ambwira amakuru ngo Pamela yapfuye mu byukuri tujya twubahana mu muryango wacu uwo munsi iryo joro natutse Kofi are you serious uri muzima wasaze ijambo uvuze ni iri ya Pamela yapfuye ndabanza ndamukupa ndabagira ndamubaza Pamela yararwaye Pamela ni muzima amaze kumbwira ibyo ngibyo nahise nkompa telefone mu byukuri namaze isaha yose ndi gutitira nk'umuntu warwaye ubuganga nigeze kubogwara rimwe gusa niyo mpamvu nzi gutitira icyo ari cyo nyine ubuganga icyo ari cyo naratitiye iryo joro
mara nk'isaha yose. Rero navuga byinshi kuri Pamela, yari inshuti yanjye mu bantu bashobora kuba bafite archive nyinshi ya Pamela. Shobora kuba ndu wa mbere sinzi ko hari undi muntu uyifite. Rero ejo bundi emabusi n'abakuru bacu twebwe twaririmbaga mu yindi korali nyine yiganjemo abantu bari hano batubwira ngo tuze kubafasha kuko ari abantu batangiye gukura. Umuntu wa mbere nahamagaye ni Pamela. Pamela ntiyigeze ananira. Niyo mpamvu n'abandi bose baje bashamikiye muri emabusi batwegera batwegera. Twari tuzi ko turi buririmba indirimbo za emabusi nk'ebyiri. Twari tuzi ko turi buririmbe wasiwe wasiwe hari umunsi tuzagusiga tuzigira iwacu mu ijuru aho tutazongera kubabara. Twari tuzi ko turirimba twari tuzi ko turirimba ngo njyewe Yesu yankunze. Hari n'indirimbo yakundaga ushimwe Mana ko wampaye Yesu. Izo ndirimbo nizo Pamela yakundaga. Twari tuzi ko turi bukora igitaramo. Ni ukuri ndashima Imana ko nakomeye kandi Pamela ndabiza ahantu ari agowe neza. Imana imuhire ho ko ridashira. Murakoze. Sawa. Exo. Murahe ni kaseti. Oya ni imwe nyawundi. Reka imamu size turirimbiye wasiwe hanyuma tuwe. Mana yanjye fata ukuboko unshoboze muri uru rugendo. Muri isi ntacyo nakwishoboza mpaza amaso gusa. Mana yanjye fata ukuboko isi ntacyo nakwishoboza mpaza amaso gusa. Mana yanjye fata ukuboko ushoboze muri uru rugendo. Muri isi ntacyo nakwishoboza mpaza amaso gusa. Indirimbo wasiwe muhaguruke mudufashe ufate solo. Yes. Mwahaguruka mukadufasha n'indirimbo izwi cyane. Wasiwe wasiwe yo harumusi tuzagusiga. Wasiwe hey, wasiwe yo tuzagusezera igenere. Wasiwe wasiwe yo harumusi tuzagusiga. Sezera twigenere aho tutazongera kubabara. Imana yacu Imana izacu wazamarira ayo wayo twarize tukiri mizi. Hari umurwa mwiza cyane yo uri gutegurwa n'umwami Yesu. Siga isso.
Tera.